ategekwa kujya angaburira imbeba gatatu mu cyumweru aguha imbeba gatatu mu cyumweru imbeba ugaravuze ati fite umuhungu w'imfura nzamutanga niwe uzarerwa na nyabingi yego kuko nta kindi abona yahanyabingi kimushimishije eh ubwo ni ngewe yabagatanzemo igitambo bo akimara kuntamba mu igitambo gutyo kuri nyabingi konje kwasuza mwebwe mwese mudahwema gukurikirana ibiganiro byacu none kandi turi mu kiganiro turi kuri Panda TV show kuko mukundikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye uri wa mwanya nubundi dukora ibiganiro bigiye bitandukanye turi kumwe n'umutumirwa mukanya tugiye kumuha ikaze atangira dusuhuza atuganirize umva nubundi nk'ibisanzwe nde EsippyPanda turi muri kimwe pub nkuko mubireba na ahantu heza cyane ahantu wasohokera ahantu ho kurira ubuzima ahantu heza cyane ku nkengero z'icyaga cya Kivu ni mu burengerazuba bw'igihugu cy'u Rwanda mu karere ka Karongi na ahantu heza mu mujyi wa Karongi hagaragara neza cyane tandukanye uyu munsi turi kumwe n'umusaza saza noneho ibintu afite noneho agiye kudutwikira mu buryo butandukanye ngo ni ibintu bagiye bamuraga mukanya agiye kuza atubwira uko bigiye bimeze ukagenda abitegura so mwebwe mukurikirana ibiganiro byacu mwebwe muri hanze y'u Rwanda cyane cyane tujye kwisabira ama adinaz mujye muyihorera atambuke izo nizo nyungu ziri business tuba twaratangiye ni inshuti zacu nubundi mujye mureka adi zitambukemo mu kiganiro ntimujye musimbutsa rwose turabinginze kuko natwe niho musaruro cyangwa se inkunga yanyu niyo ngiyo mujye mutureba kandi mwibuke gusiga ibitekerezo byanyu turi kumwe n'umusaza reka tumwegere atangire atubu ke murakaza neza naye ni karibu ndahari ngo tuganire yego ugiye gutangira noneho wibwira abakurikira ibiganiro byacu okay ngiyewe turi kumwe tugiye kuba turi kumwe muri aya masaha muri aka kanya mazina yange banyita wakanjoshongesha wakanjoshongesha niyo mazina yange twagiye tugirana ibiganiro bitandukanye ndumva iki ari cyakabiri tumaze kugira ibiganiro twakoranye ese wakanjoshongesha bimeze bite uriyumvute ni sawa dirukana umeze neza umbwira ati baguhondaguye abantu bagutangiye kiragiye burana ari meze nabi tu ntabwo byatukunze ko tuganira umwanya munini iki gihe urumva nta mwanya nari kuguha kubera ko numvaga binkomereye yego kuvuga numvaga ntari proud yabyo yego ntago ari proud yabyo ntago ari umeze neza ntago ari kuri kwiyumva neza ese wakanjo noneho bimeze bite noneho nabonye uhazanye ibintu hano nagize ubwoba ngiye nkibibona abantu baraza kubibona ngo ibintu ni ibiki ibintu rero ya ni ibintu bisanzwe tu Rwanda bakera babaga bafite imigenzo bagenderaho yego Njye ibyo rero nibyo bandaze abenshi babizi ku izina rya nyabingi niryo zina babyita babyita rinumvikana yego nyabingi cyane cyane najyaga numva ngo ni ibintu ngabantu basenga nyabingi urayisenga nkuko uva ngo umuntu asenga imana ye yego nawe ikintu wemera ku mutima wawe ari yo mana yawe Natwe rero mu muryango wacu papa na mama yego nakuze banjyana ku gicaniro cya nyabingi yego komereza aho dusobanura yego gicaniro cya nyabingi tukagenda tukabikurikirana nari nkiri umwana mutoya ubwo icyo gihe nibuka mama yaramekaga tukagenda tukagera ahaberaga igitaramo cya nyabingi twamaraga kuhagera abana tukajya nka hari ukwacu yego n'ababyeyi baba mama nabo bakajya ukwabo n'abapapa yego niho hariho uwabagukuriye icyo gitaramo umusaza bamwe yitwaga Sebahima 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 yego
umusaza rwose munini ushinguye ubwo iyo twageraga aho ngaho ba mama ego bajyaga gukuramo imyenda bazaga bambaye imyenda bazaga bambaye bakayikuramo bakayikuramo ego noneho bakaza bambaye uduhu tw'inzoka hano mu gituza uduhu tw'inzoka uduhu tw'inzoka inzoka se buri igira uruhu hari ukuntu abasaza nkabo bafataga inzoka ego hari abo bitango barayitsirika bakayifata ari nzima ego noneho bakayumisha yamara kuma bakaya bagenda bayikoramo uduce duce aho two duce ro batwambaraga mu gituza ego barashizemo icyo bita ngo ni urugori rw'umushumi urugori rw'umushumi bagashyiramo umushumi muri twa duce bakazirika ku mabere yabo yego abaga bambaye uduhu tw'imondo n'imikufi myinshi n'imigenzo tu yego ubwo abana twabaga turaho tureba abobyeyi bakaza bacurira ati nyabingi tuje kugushengerera tuzaguha icyo uzadusaba haba umwana wacu cyangwa abagabo bacu nta kintu tuzakwima yego oke ibyo nibyo bazahanya binge nibyo bazaga bavuga muri cyage bazaga bari gucurira bavuye mu rwambariro yego iruhande ku bagabo haga hateretse ikibindi kirimo imiheha ibyiri yego mbo hakaba n'utundi tubindi tubiri dutoya yego kamwe kabaga karimo ifumba icumba cyane icumba izamura wa mwotsi twatwumvaga akandi nako bakitaga ngo na agacuma karimo inzoga ya nyabingi agacuma karimo inzoga ya nyabingi icyo gihe wamaraga kurahira rero kuri nyabingi waragenda ugasoma kuri ka gacuma yego ubwo ukaba wemeranyije na nyabingi indahiro kutazayitatira ubwo twabaga turaho ukaza bamaze gukikiza cya gicaniro ubwo igitaramo kiratangiye yego ubwo buri muryango wabaga ufite izina witwa twewe ndibuka umuryango wo kwa papa wabaga witwa hari ubwo ngo ni ngo nabasinga umuryango w'abasinga ehe mwari umuryango w'abasinga aho mwaturukaga kwa papa wanyu ubwo hari icyo byaga bisobanuye kuri nyabingi yego ubwo bakajya mu gitaramo bakesa imihigo bakivuga abagabo bakivuga kwabo n'abagore bakivuga kwabo ibyo byabaga muhe mwaka tarakomeza kubera ko nari muto nibuka nari ndi umwana ufite nk'imyaka itanu ibyo bintu byose wabikurikiranaga ufite imyaka itanu guhera ku myaka itanu kugeza ngeze nko mu myaka cumi n'umwe ubu ufite ingahe ubungubu mfite imyaka mirongo itatu n'itatu imyaka ishize abantu baraza kuhita bayumva mu majwi nyabingi yavuze yategetse papa ibintu bibiri muri ibyo bintu bibiri harimo ibi bikurikira ego hari harimo kujya antwara ku rutugu igihe cyose twabaga turi kugenda mu ijoro ego kandi akagenda anganiriza ku bya nyabingi ego icya kabiri ategekwa kujya angaburira imbeba gatatu mu cyumweru aguha imbeba gatatu mu cyumweru imbeba uvuga ati nutandukira kuri iyo ndahiro umwana wawe tuzamujyana atageze igihe yego ubwo biza kubaho papa akajya arampaza mbeba ku buryo na n'ubu ngubu izo mbeba hari igihe mbikurikiza nkazirya ukarya imbeba wa muhango ukawukurikiza uri birizana se niyo mpamvu aka kantu kakereka abantu neza aza nk'uzamura aka kantu uyu ni umurizo w'imbeba reka genda nawo iyo nimbeba bamaze kurya ubwo iyi nimbeba namaze kurya muri rwa rwego rwo gukurikiza ya mihango narazwe n'ababyeyi uze kwiyegereza mikoro bakumve neza yego urumva ubwo rero imbeba eshanu za buri cyumweru ugomba kuzirya mu by'ukuri ni ibintu ako nakasigaye kumbeba wariye kwa kugira ngo nze kukakwereka ushyira amatsiko bya bindi abantu bavuga ngo ni ukubeshya
ngo ntabwo bishoboka ngo ntabwo bishoboka iyo mbeba no kuvuga iyo mbeba wayifasha ute uzifata ute yenzi kuzitega uzi kuzitega nzi kuzitega umenya ahantu ziri gute kugira ngo hategere ne nuko ya ndashaka nk'utuntu duhumura twazikurura yego nkagenda nkazitega ahantu mu gashamba ehe ubwo nkagenda nkatega ubwo nkatega imitego itanu yego ihwanye n'imbeba eshanu nshaka kuki utampamagaye noneho uri gutega ngo ndebe uburyo ushyiramo n'umutega n'abantu bazi kubireba eh wakerewe nakerewe nubwo bari kunyereka amaze kugifata utarana yirya n'abantu bakayibona kuntu ingana iyo mbeba wafashe wenda wenda iyo foto ifoto yo nzayiguha uzayima ifoto yo irahari wenda ndaza kuyigwa kuri telefone ifoto ntihagije ngende ashaka noneho uzantumire icyo gihe wagiye kuyifata ture kuntu utangira umutego wawe noneho kugeza ugiye kugera ku rwego rwo kurya ya mbeba yawe ikintu rwose ndagiye uzagikora kuko nzagikora kuko niyo niryo tegeko yego nayo murage yego kandi urabizi tugomba kubahiriza iby'abakurambere iby'abakurambere imirage tuba twarahawe n'ababyeyi yego umva rero icyo gihe ikinyiki cyo kurya imbeba cyamaze kuvaho yego ariko hari ikintu gikomeye mu byukuri ntakoze yego ntakoze ubwo niyo nemereye kuba nabyara umwana mbyukuri uwo mwana nanjye nkazajya mwigisha iby'abakurambere bagusigiye abakurambere basigiye none ubu nturabyara ku ntabwo ndabikora bivuge ngo hari inshingano zimwe na zimwe utaruba ntaruba ehe ehe ibyo bintu urabiva mu tere rero kugira ngo uve mu by'abakurambere bagusigiye ubigumemo ubyara uwo mwana noneho kugira ngo ugomeze imigenzo yabo bagusigiye Hey, migenzo yawe ngomba kuyubahiriza ndetse igakomera yego nuko nyine abatari ibintu ndi gushira muri plan vuba nk'itegeko yego ariko ndakeka guhera ubu ngubu muri uyu mwaka ngiye gutangira kubikurikiza yego nzajya uko mbiteguye nzajya nkutumira yego urebe ukuntu ndi kubitegura yego ubushize namperuka hano tubwira ati ngiyewe bambwiye ko nintabona keti bashabe no kurongora nzabyihorera mu byukuri byaba byiza buriya Keti Bashabe bibaye byiza uwo mwana yaba ari we avuyeho tu ego ukamuraga abakurambere ugakomeza gukora ya migenzo byaba byiza ari we avuyeho ariko se koko nibo bakubwiye ati Keti Bashabe niwe ukeneye oya ntabwo bambwiye ngo ntabwo ari we nkeneye ego ahubwo nicyo cyifuzo cyane nicyo cyifuzo cyawe mbeba zo bakubwiye ko zigufasha iki izo mbeba rero ikintu zigufasha buriya harimo ko kuramba cyangwa n'ibindi buriya imbeba zigira imiti yego bitewe imiti zigira bitewe nuko zirya ibyatsi by'ishamba zikarya ibintu bifite ubuziranenge yego kubera ko urabona muri iki gihe turya ibintu biteye imiti ibiryo byo kurya biteye imiti niyo mpamvu ngiye izo mbeba zishira ubwirinzi mu mubiri wanjye ni icyo ngicyo gituma nzajya nzikoresha cyane gashoboka tongesha ntabwo byoroshye cyane ni urugendo rukaze urugendo rukaze cyane ariko bigomba gushoboka kuraje kabisa batubwiye ngo ugiye kugenda ukomeza utwereka imihango y'abakurambere ibyo bagusigiye cyane cyane mfite amatsiko ukuntu ugenda utega izo mbeba zawe ukabasha kuzifata ni imbeba nyambeba nk'izi ziba mu nzu cyangwa ni imbeba ziba mu gasozi ni imbeba yo mu gasozi iva mu gasozi ikaza mu nzu yego urumva rero iyo igeze imbeba yose ubonye uratega ipfa kuba yitwa imbeba yego yako hari imbeba ibitaribwa hari imbeba bita imende ntabwo ucyo uyirya ubwoko bw'imbeba bwitwa imende imbeba y'imende n'imbeba yitwa mushushwe yego izo ntabwo ujya uzirya izo mbeba ntabwo kuko zigira uburozi cyane izo mbeba yego cyane gashoboka ushobora kuyirya umutima ugahagarara iyo mbeba rero ntabwo iki ni igice cya mbere buriya nzajya ngenda ntegura nkubwire ukuntu birashoboka ko nawe wabikunda yego bitewe nuko uzabyumva
kuko ni umva ari byiza ego kizavuga uti ese nge nabibona gute ego kubera ko nge ubikwibwirira nta kibazo mfite nta cyo bintwaye kandi hari icyo nshaka kugeraho kubera byo niyo mpamvu njyewe nkora ibintu bya nyabiki wakanje kereka niba ari ikindi uri bubwira abanyarwanda uyu munsi ariko numvaga ikiganiro watugejejeho ari icyo twasoza none ugadusoreza niba hari ikindi wababwira ni batubwira mu byukuri icyo nabwira abanyarwanda cyangwa se undi muntu waba ukurikira ibi bintu mba mbabwira nuko kwiyumvisha ko cya kintu giye gukora yego niko kuri kwawe yego kandi ukagikora ugikunze nta muntu kiguhatiriye mu byukuri uwakumva wese yashaka ngo azabimenye yambwira yakubwira ubwo rimwe na rimwe nzaya ngenda namba nimero yanjye gutyo bundi ajye babikurikira